Waramutse, waramutse ute, waramutse ute? Umeze neza. Wumva epfo yo mu kabande. Neza sha, kandi na mama wewe bimeze gute? Nashatse nabi, nabyaye nabi, byose byabaye gutyo. Yabaye nk'abakanakomera. Ubu ngubu rero Uzi data wanjye ubu yagiye kuzana amazi, yayazanye yose. Ubu wabyaye neza, ubu ngiye mvuye epfo yo mu kabande, nakura hazi. Ubwo si iyo muruhu uzawukira sha? Sinzi ko nzangukira pe. Urebye umwana namukozeho ngo ati da, kashaka kunema, undi mukoraho ngo shwi da, ngo nanjye bunigendeye mu bandi bagabo. Yaba. Nazize gushaka nabi. Ubwo se? Nabyaye nabi. Maze ubwo wariye? Kandi mvuye byo mu kabande kuzana amazi. Yaba we. Mvuye mu kabande kuzana amazi. Reka nkubwire, cyanjye mvuga ngo narapfise, ariko wowe waragendesheje burundu pe. Kugendesha gusa. Sha, mfite umwaku, mfite umwaku, navukanye umwaku. Ubwo se? Ntaranye umwaku, wagira ngo Imana banza nayo igishyira mu Ubwo se koko nkubwire, umugore aba ari gukora iki? Aha akora iki? Kari ukwigira muri maraya, muri maraya gusa, muri maraya ubona saa 7 nijoro. Umwana nawe rimwe na rimwe yava ku ishuri nyine, nkareba utuntu mukorera akarya, ejo akajya ku ishuri. Ubwo se ukamugaburira atavomye, atagize ute? None wakora iki? Bajya baca umugani mu Kinyarwanda ngo sha yabyaye ikibazo irakirigata. Reka mwubwire, ntuza we, njyane nawe bino ngibi, dore. Reka da. Ngibi Reka njyewe ntabwo utayamena. oya, ntabwo nabijyana. Umugongo watirimutse neza neza. None se ubwo cyaho uragira ngo ngufashe iki? Ubu rero ikintu wamfasha, ubu ngubu unarebye ntabwo twari tumaranye iminsi, icyiza ni uko twagenda tugaca ku gasima, tukajya no mu Ubwo rugo se cyaho? ukabuganiza. Ubu nanjye nari ngiye mu kabande kureba ukuntu ibigori byanjye bimeze. Ubwo se shahu? Mu kabande. Nese ubwo shahu turagenda? Nyine umva, ikintu ugiye kumfasha, ubu nta giceri mfite mu mufuka. Ubu ngubu ugiye kugenda ungurire n'agacupa. Ubundi se twari duherukanye? Ntabwo twari duherukanye. Twahugiye mu bintu byo kuruha, ntabwo twari duherukanye. Ariko nawe urabyumva nyine, uraza ku kandi wari waranyemereye. Ka kandi aba se ndakabona. Ndi kukubwira ngo ubukene ubu ngubu bwageze ku rugi, ngeraho bukanangira. Ubu uri kumva nako ko nta Ariko nawe uhorana ibibazo. Mu mufuka nta kintu kirimo. Ariko se reka tuve muri ayo ngayo. Banza. Buriya apata kandi nta kuntu wazamuzana, noneho ukajya gufasha imirimo, ukamuvana mu ishuri? Nkamuvana mu ishuri? Nanone iterambere se giwe yazaribona? Yasaza nkanjye bikambabaza. Icyakoze da, nanjye Jacques wanjye namuvanye mu ishuri, sinzi ukuntu bizagenda. Icyakoze nyine aramfasha uturimo biri aho ngaho gusa. Wamuvanye mu ishuri? Sha, ahantu aho rero nanjye niho nkugayiye, ndakugaye pe. Ubwo se shahu? Ndakugaye. Wowe arimo urungutse, dore ibi bido birakwishe. Ibyo reka tubireke, tubanze tujye Ubu koko unanyisurire. Reba n'ukuntu umaze gusaza. Ubu ngubu imbita ebyiri koko. None se ko ubu ngubu umwaka uko waze, umwaka ukaba umwaka, nakubwira iki? Acha, nakumiro, yewe reka tugende nese ubwo ca ndagutwaza. Mwaza nk'ikijerekani tugere mu rugo. Ye, tugende, tugende, tugende. Tugende. Ahubwo se sha Ubuse nawe uzi guteka? Ariko baramu papa watariye ubu ngubu bagiye gusinda. Rwose niba warabyawe neza, waba n'iki se? Nyine nabyaye neza ngute? Ubu ngubu nabwiriwe kwa nkuje kugira ngo tujye gukina umupira, ariko wagira utariye. None njyewe se ngo umuntu uko naremye iki? Ariko shaho wenda wowe wasanze banagubikiye shikarete. Reka reka, nta n'ikintu nigeze nkoza mu nda, nta n'amazi ntanayaguze. Ese ntiwatera umupira ukagwa na? Waba be tugenda ahubwo tujye kwikina. Bataraye? Oya, papa we nta kintu ari bugutwara. Yababa we, navuze upfa kuvuga aka. Aya ni amahane agira. Wowe nuko utamuzi, murabana. Ndamuzi cyane rwose. Rero ngiye kumusanga ku mugezi ari kuvoma, umwaka we daramvomye. Ese niba yarakweretse ko waba ufite urukundo, nanjye aba arunyereka. Wowe kuko uri umwana wawe, ejo ndaguha amafaranga ujya ku ishuri, njyewe ngubu narivuye. Ntago se nayariye, none akaba yarayanyimye, bakaba banyiruka? None se wabigenza? Wowe wenda waranishyuye. Oya. Ndakubwira ngo narivuyeho kwa babuze amafaranga yo kunyishyura. Yewe, ndumva tumeze kimwe. Akanaguhata ibirangire ko tujye kwikinira. Haguruka twigendere tujye kwikinira inkoko, papa aranyica. Nanga kwica. Tugende. Ubanza noneho uko biri cyane. Nyababyeyi iraturumbuka. Ariko se ntibatetse? Reka da. Ahubwo se ntareye isafuriya cyayiganga se cya cyane. Yabaye, nasize yabaye, kiri yabaye, guhata yabaye. ibirayi. Ubu se sha urabona yatetse. Imbaraga utakaje. Mayi nkawe, mayi nkawe. Abana we. Baba we. Nkabundi se sha. Ayi. Mayi nkawe. Ewe, n'ubundi rero ndabona ibyo mu rugo nazi nyine, iby'imbwa yabigwaniyemo, imbwa yabigwaniyemo kabisa. Ariko se uyu mugore wawe yanga guteka, yanga gutekera umugabo wanjye, ahubwo ko abona bizagenda? Reka, buriya nzakica, kankureke. Buriya nashatse kukica nuko iyi leta itabyemera, mba naramwishe kera kuko yarananiye. Neza cyaho. Yarananiye. Leta nyine tuzayigira utu, niko bimeze, nta guhinduka ubu ngubu. Yarananiye n'umwana ngereka agasuzuguro. Ejo bundi uzi ko yambwiye ngo agiye kuza ngo yanane mama, namubwiye avuye ku ishuri, noneho namuhaye minerval yo ku ishuri kwishyura, noneho namubwiye ati amafaranga wayasize, ngo yayariye. Emayi nkawe. Ari kunsaba andi, bamwirukanye. Ariko se shahu, niba bamwirukanye akaba atari kugutwara ubu ngubu, biragenda gute koko? Ubu nawe ugiye kumwihorera? Ni uguterera iyo nkajugunya, kuko ndabona amacinya y'umwana ari hano yananiye. Reka tuve muri ayo neza se. Shahu, nawe wambabaje se shahu, niba nta kayoga gahari. Agacupa. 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 Reka da. Mperuka igiceri se ntabwo nabikubwiye, ariko twahuye nari nzi kubwo kugiye no gutumiza ku muhanda, tukaba tunyinyiraho gake. Cyama kibiri se kiri aho ngaho se shahu, kirangirire kibuza se ko nagiye amafaranga yanjye? Cyane. Cyama kibiri. Cyama kibiri. Uzi icyo byankoreye? Makibiri wahe? Mu kibiri ku gasima nyine. Wa mugore utuye hirya y'agasima. Nako nabonye ari injoko. Acuruza urwagwa. Nawe nabonye ari injoko. Cyangwa uzi ibyo yankoreye? Namuhaye amafaranga yanjye, iceni zanjye mani. Uzi ibyo yankoreye? Yababa we. Yaranyakije sha. Yaranyakije, umuhambagira n'urwagwa ruriha kubi. Yababa we. Wa ni amajagano. Bizagende gute? Nuko se shahu, mama wirirwa ubize, uririrwa uko nguko, biragenda? Yewe. Reka ni nakubwiye ngo napfishije mpagaritse. Narongoye nabi, mbyara nabi. Nta kundi byagenda nyine, ubwo nyine icyaje uracyakira. Saa 8 avuye mu bagabo. Ubwo se shahu. Irya azananera na sida. Yababa we. Irya azanera. Ubwo se shahu, ujya ryari? Ujya ryari? Ubu ngubu nyina ninigwanaho nakurya nyine, urabona na wa mwonjo yirutse. Mayi. Yagiye. Ariko se shahu, reka nkwereke. Nubwo uri umugabo nanjye nkaba ndi umugabo, ariko wowe sha. Banza uri ku kaburembe pe. Ndi ku kanyuma hahandi uvuga ngo umuntu ari kuri nuzi agiye kurohama, ugasa nk'uwigira gutya ukagaruka. Aho hantu niho ngeze, kuko ndi kubura gato ngo uhite nitunga. Kuko none se niba ugeze aho ngaho se, ubu ngubu ibikorwa byawe ubu biri kujya imbere cyangwa biri kujya inyuma? Akaje nyine ufata ko ngako, akaje ufata ko nta mpamvu n'imwe. None se shaho, ewe tugende kwinywera ako kagwa, nubwo makibiri yanyagwe, ariko turajya no kwa Sani. Sani acuruza ibintu byiza. Ahubwo cyasani. Cya Yego sha. Cya Sani. Ijerekani n'ubundi tubishyire. Twigendere, turaza turabatuga. Mobali nanga. Uye hehe, uye wayishyize he, wayibetinze, wayibetinze, ngiye kugukubita, ngiye kuguhonda, uramu Jesus.